Hehe Munyarwanda, Munyarwandakazi, dutangiye twa dufilime twacu tumwe twa hatari. Dutangiranye umwana, umugore n'umwana bari kwiruka mu ishyamba, tuzi ngo byagenze gute. Dore ukuntu birukanka mu ishyamba, kumbe inyuma hari ikigabo kireshya na metero inzovu, nicyo kibirukankana. Inyuma yabo hari akabwa kandi gato kaza kabirukankaho inyuma. Kurikira agafilime nturambirwe. Akabwa gatoya cyane ntabwo ari imbwa nini. Umugore n'umwana bakomeje kwiruka bageze aha imbere gato baba barasitaye baraguye. Munyarwanda, komeza ureba agafilime kacu. Agafilime kacu, umugore baraguye hasi. Umugabo ureshya na metero inzovu ndamya ntashidikanya yakomeje kubirukaho. Umugore yarwanyirije guhaguruka, abona agiye gusiga akana ke kandi abona ikigabo kigiye kubafata. Arakomeza ariruka, akana karatembagara mu muhanda. Munyarwanda, dore agafilime. Ikigabo gikomeza kwirukankana umugore gisiga akana. Disi we, iki kigabo si kibashakira iki? Situzi impamvu kiri kumwirukankana. Wasanga ari ba bahehesi bamwe bajya birukankana abantu. Akana kakomeje kuryama, karacyaryamye mu muhanda. Imbwa yaraje nayo irakomeza iriruka imurengaho. Umugore yarirutse agera mu mariba, arashaka kuyambuka, ikigabo kinamuriho. Arakomeza aragenda. Abanyarwanda, agafilime ni aka, mbibutsa gukora subscribe. Dore umugore arakomeza aragenda mu magezi, ikigabo kirakomeza kimubaho. Si iki kigabo kimushakira iki, yagikoreye iki? Mana yanjye, kuko ibi bintu turabyifatamo gute? Ikigabo cyaramufashe kimufatira mu mazi mu magezi. Uri kubona ko umugezi uri gutemba, kiramufata. Iki kigabo yagikoreye iki ku buryo kiri gushaka kumuhemukira cyangwa kiri kubirukankana? Kurikira agafilime kacu urasobanukirwa impamvu. Kana disi kahiye ubwoba karyamye, sinzi ngo turabigenza, sikazi ngo karabigenza gute. Mana we, nawe byakubaho. Kana gatoya k'inzirakarengane, ubu nk'aka kari kuzira iki? Kana karahagurutse karebe ko karabona mama wako, karareba, karahaguruka kati: "Se ubu ndabigenza nte koko, mama yagiye he?" Kana karahamagaye mama, mama. Akana disi karahagurutse karagenda, kumbe ikigabo kiracyamufashe, bari kurwanira mu mazi. Amazi uri kubona ko umugezi gusa nkaho uri kuba mwinshi, baragundagurana mu mazi. Iki kigabo, akana karakomeza kati: "Mama." Akana nk'aka mu ishyamba ntibiba ari ibibazo, ishyamba riba ari rinini, ishyamba ntabwo riba ari mwene wanyu ngo rirakugirira impuhwe. Akana kakomeje gutabaza mama wako, situzi ngo byagenze gute, gusa akana karakomeza katabaza mama, mama, ntituzi ngo biragenda gute. Akana karahamagara wapi, umubyeyi ntiyitaba. Mama, akana karashakisha kazenguruka ishyamba, situzi ngo biragenda gute. Disi komeza ukurikire agafilime kacu nturambirwe. Akana karahamagaye wapi, si ubu koko ndabigenza. Akana gatangira kubabara, karameza kazenguruka ishyamba, kumbe mu mugezi baracyarwana. Si ibintu koko ndabyifatamo gute? Umugezi baracyarwanira mu mazi, umugezi baracyarwana, umugezi waratembye, uri kubona nkaho gwiyongeye, guratemba. Umugore, umugabo aje ukwe n'umugore ukwe. Si koko iki kigabo cyahemukiye iki? Akana disi k'inzirakarengane gato karacyazenguruka mu ishyamba, kandi ishyamba ni ikintu kibi, riba ririmo inyamaswa mbi z'inkazi, intare, ingwe, imbwa ndetse n'ibindi. Ariko akana gatoya nk'aka kuba kari mu ishyamba ntari ibintu byiza. Sinzi ko kiriya kigabo kiri bworohere uriya mugore. Gusa komeza ukurikire aka gafilime kacu urasobanukirwa. Mana we, kana karahamagaye wapi, kabuze mama wako, kazi ukuntu karabigenza.